nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Turabakunda cyane, niyo mpamvu tuba twifuza ko dukomeza gusangira ibyiza by'iri jambo. Hanyuma rero ndabashuhuje mwese, ndasuhuza inshuti zanjye ziri mu gihugu cy'u Rwanda, ndasuhuza n'inshuti zanjye nyinshi ziri mu bihugu bitandukanye. No kuri mbifurije amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Ndasuhuza abaganga aho bari hose, baba barabo mu Rwanda, baba barabo mu mahanga, ndabashuhuje kandi ndababwiye ngo nimukomere muri ibi bihe bikomeye. Kandi nongeye gusuhuza cyane abashinzwe umutekano, nkomeza kubasabira ngo Imana ya Isiraheli ikomeze ibashyigikire, ibabe hafi muri ibi bihe bikomeye. Amazina yanjye rero nitwa Mukeshimana Emerita, zwi ku izina rya Mama Sharirene, ndi umumama w'abana 5, ndi umukristo. Imana niduhane umugisha. Uyu munsi Imana hari amagambo yashyize ku mutima wanjye kugira ngo mbwire abantu b'Imana ko hari andi mahirwe. Hari andi mahirwe akurindiriye, hari andi mahirwe gushaka, hari andi mahirwe gutegereje. Ntiwicire witeka kuko hari andi mahirwe. Turifashisha umukozi w'Imana witwa Yobu. Ni umukozi w'Imana wahiriwe n'Imana, yabonye Imana. Tujya tumwifashisha muri ubu buzima no muri ubu bugingo kugira ngo twongere dukomere, dushyirwemo imbaraga. Turareba muri Yobu ibice byaho 42 ku murongo waho wa 12. Turareba muri Yobu ibice 42 umurongo waho wa 12. Haravuga ngo nuko Uwiteka ahira Yobu bwa nyuma kuruta ubwa mbere, agira intama 14,000 n'ingamiya 5,000 n'amafizi 2,000 n'indogobe z'ingore 1,000. ngo nuko Uwiteka ahira Yobu bwa nyuma kuruta ubwa mbere. Niryo jambo ry'Imana ashaka ko tuganira muri uyu mwanya. Hanyuma burya Imana irakuzi kandi Imana iragukunda. Biba bibabaje cyane aho umuntu yicara Satani akamwihebesha, akamwereka yuko Imana itamuzi. Ariko nagira ngo nkubwire ngo Imana yo mu ijuru itakuzi, Imana yo mu ijuru itazi aho urara, Imana yo mu ijuru itazi ukubayeho, itabaye imaso n'umunota n'umwe ku buzima bwawe, wakirirwa ariko nturare, wanarara ntiwirirwe. Imana rero irakuzi. Imana irakuzi aho urara hose, kandi Imana irakuzi aho utaha hose. Kandi nagira ngo nkubwire ngo ntabwo ibyawe Imana ibibwirwa n'abantu, naho waceceka ntubivuge. Imana yo irakuzi kuko uri ikibumbano cy'intoki zawe z'Imana. Kuba wavuga yuko Imana itakuzi ni nk'uko mama wawe ushobora kuvuga yuko atakuzi. Ntabwo bishoboka. Ntabwo ubumuntu ababyeyi bafite babushobora kuburusha Imana. Iteka umubyeyi ahora hirimbana ijoro n'amanywa kugira ngo abana be bagubwe neza. Reka mbabwire ikindi kintu. Nabonye ahantu umubyeyi ateganyiriza umwana atabimubwiye. Umubyeyi agakora yarangiza akajya guteganyiriza umwana we ubwishingizi bw'amashuri. Umubyeyi akavuga ati ninapfa umwana wanjye azakomeze yige, nibanyirukana ku kazi umwana wanjye azige, cyangwa se ninjya mu zabukuru bakamba pasiyo umwana wanjye azige, reka muzigamire amashuri, muzigamire kaminuza ntagire ikibazo. Birashoboka ko umubyeyi ashaka guhagarara ku kazi, umwana agahangayika ati nziga gute, ariko ntabazi icyo umubyeyi yamuteganyirije. Ubwo aho hantu mvuze umubyeyi w'inyama n'amaraso, ariko ndashaka kukubwira umubyeyi witwa Imana. Ndashaka kuganira n'umutima wawe. Imana irashaka kukuvugisha, irashaka kukubwira ngo wikigirira nabi kuko hari andi mahirwe ya kabiri. Dusomye uyu mugabo witwa Yobu. Nimba hari umugabo wari watakaje amahirwe yose ni Yobu. Nukuri Yobu yasenyutse mu gihe gito, akurwaho abana 10, akurwaho umugore, akurwaho umubiri, akurwaho inshuti. Reka nkubwire, ntabwo ushaka kwinjira muri detaye za Yobu cyane, ariko hari ibintu ushaka kukubwira kuri Yobu. Yobu yabaye umutunzi ngo aba umukiranutsi kandi yubaha n'Imana.
kandi ngo mu butunzi Yobu yagize nta kintu yigeze ashyira imbere ngo akirutishe Imana. Yitwaye neza mu rugendo no mu bibazo yabayemo, ariko atungurwa no guhagarara ameze nk'agati k'inkokore. Yobu atungurwa no kumva ngo abana 10 bose bashiriye rimwe, kandi ngo yongera gutungurwa no kubona inshuti 3, Biludadi na Zofari na Elifazi, inshuti zamubaga hafi. Atungurwa no kumva amagambo bamubwiraga. Ngo ubwo bari bamaze kumusengera iminsi 7, ngo bari kumufasha kubw'ibibazo bari bahuye muri ubu buzima. Hari igihe ibintu bikomera inshuti zikagusura, ariko ngo uko basenga ariko ibyago bya Yobu byiyongera, ngo kugeza ubwo bamuvugiraho amagambo akomeye. Ngo umwe aramubwira ati, Yobu, nta muntu ushobora kugira icyubahiro ngo hanyuma yubaho k'Uwiteka amwihorere. Ngo kandi ngo naho waba umunyacyubahiro ukagera hejuru ku ijuru, ngo ntago wabura kumera nk'umwanda ukuvamo. Ngo kirayoyoka ugasigara umeze nk'umwanda ukuvamo. Baramutuka. Undi ngo arangije aramubwira ngo, Yobu, ngo njyewe ikintu ndi kubona, nta muntu n'umwe Imana yigeze ihora ibi bintu ataracumuye. Kandi kera niko byari bimeze, abanyabyaha nibo bapfaga, nta bakiranutsi yakoragaho. Ngo baramubwira ngo genda usuzume, wasanga abana bawe impamvu bapfuye wowe Yobu witonde, wasanga barahanye utubizu mu tubyiniro ahantu utareba, hanyuma Uwiteka akarakara akabarimburira rimwe, kuko kera ikosa ryose wakoraga ryarakwicishaga. Cyangwa se Yobu, ugende wigenzure, Yobu, ugende wigenzure, urebe neza nimba abantu bose bakugannye babashyitsi warabakiriye kimwe. Cyangwa Yobu, ugende urebe mu bitambo umaze iminsi utamba, ugende urebe ugenzure neza, urebye ko nta yicumbagira wigeze uha Uwiteka. Yobu, wigenzure urebe, hanyuma rero nurangiza Yobu iyuzuze nayo kugira ngo ubone amahoro. Muri make Bibiliya ivuga ukuntu Yobu ngo yajyaga ashaka kugaragaza umubabaro ati, Biludadi nawe Zofari, Elifazi, ni ukuri ibi bintu bimbaho ntabwo ari ibyaha nakoze. Kandi mureke mbabwire, naho byaba ari ibyaha nakoze, namwe bashunguye ntiyababuraho intumbi. Ntabwo uyu mubabaro yawe wohereza iwanjye gusa, n'iwanyu wahagera. Hari abantu rero ibyago bikubaho bakavuga ko wacumuye, kandi bakitegereza amanyanga bagira ukabona bayakurusha. Ariko Yobu ngo izo nshuti zose ziragenda zimuvaho. Mureke mbabwire, Yobu yatakaje abana, n'umugore wamuhaga keya ariwe wari ukwiye kumuhumuriza. Aramubwira ati, reka nkubwire mugabo wanjye, aho kugira ngo upfe nabi umubiri ugushizeho, wowe urahizi ko iyo uyitutse upfa, genda uyihakane bikwice vuba ariko ntupfe ubabaye. Ariko Yobu avuga ijambo ryiza. Ndashaka kubwira abantu ko hari andi mahirwe. Dusomye iri jambo ngo nuko Yobu ngo Uwiteka ahira amahirwe, ahira Yobu ubwa nyuma kurusha ubwa mbere. Niryo jambo ashaka ko tuvugaho. Ndashaka kubabwira ngo amahirwe mu Mana haracyarandi mahirwe. Ndashaka kukubwira ngo ntabwo byarangiye, ntabwo burya byarangiye, ntabwo byarangiriye hahandi, nta nubwo byahwaniyemo. Shitani yigushyira mu igunira ry'agahinda n'umubabaro, shitani yiguhuma amaso ngo akwibagize iby'Imana yakoze, shitani yiguhuma amaso kuko Imana yakoze kiragiye na n'iyi saha iracyafite ubushobozi bwo gukora. Nongere mwibutse ko ari Imana ititwaza nk'abantu ngo izasaza biyinanire. Ntabwo Imana bajya bayifungira inkunga kuko nta muntu ijya yaka inkunga. Ndashaka kukubwira ngo Imana ifite ikigega cyitwa kwigira, irishoboye kandi yibeshejeho. Ndashaka kukubwira ngo wikiheba. Iyo batakaje umugore nta humure. Burya ushobora kugira ibibazo, ushobora kugira ibibazo iyo hanze, ariko hataha madamu akaguhumuriza cyangwa bwana. Ushobora kugira ibibazo ku mugabo ariko ugahumurizwa n'abana. Ushobora kugira ibibazo mu rugo ariko ugahumurizwa n'inshuti. Ariko Yobu ndakubwiye ngo yari yarabuze epfo na ruguru, yabuze byose nk'ingatemene. Yobu yabuze inshuti zimuvaho, umugore, abana, abaja n'abajajabyi be yari afite bose bamushiraho. Noneho igikuru cyabaye kuri Yobu ngo umubiri uragenda nawe umushiraho. Burya ibintu ni ibishaka.
ushobora kugira ibibazo ibyo byose ariko ugasigarana imbaraga zo gukora no kwiteza imbere. Yobu noneho ngo yari asigaye yishimisha inzara, ngo inzara zivamo, arangije akoresha urujyo. Reka nkubwire amahirwe ya Yobu mu bigaragarira n'abantu yari yashize. Umva ukuntu rero yari yashize. Igihe kimwe Yobu hari ijambo ryiza yavuze, ngo ubwo Biludadi na Zofari bari bamaze kumubwira amagambo akomeye, Yobu yarafite gukomera kwa kundi Imana ishaka kukomera. Ukomere, irashaka ko Imana yashaka kukomera. Buryo umuntu ashobora no kutakugusha ngo bivemo. Satani ashobora kutakugusha ngo uve mu gakiza, ariko nibura akagusha umutima wawe ukaba uri umukirisitu uhorana agahinda n'intimba. Burya aba yaguhamije, kuko ntushobora kubana n'umuntu utamufitiye icyizere. Ntabwo bishoboka. Ntabwo wakundana n'umuntu utizeye, ntiwakorera bosi yawe utamwizeye. Iyo abantu batizerana ibintu birapfa. Utizeye Imana biba byanze, uba wayikuyeho icyizere cyose. Ariko Yobu yagize gukomera. Yobu yagize ihumure adakura mu inshuti. Yobu yagize ihumure adakura ku butunzi kuko byari byashize. Agira ihumure atabona mu gihagararo cy'abahungu n'abakobwa bari barangiye. Yagize ihumure atigeze ahabwa n'umugore yari yamubwiye ngo yahure. Yagize ihumure adahabwa n'umubiri wari washize, ahubwo yagize ihumure rya Mana yari yaramuhaye abana 10. Yobu aravuga ati aho byaturutse hari ibindi. Yagize ihumure ryamuhaye abaja n'abajajabyi. Aravuga ati nubwo bagiye ntabwo bari abaje ari bo bonyine bari bahari. Yagize ihumure rishingiye ku byo Uwiteka yari yarakoze, maze arakomera. Akomeye avuga amagambo meza rero ari ku murongo w'8. Ibice hariya bya Yobu 23 ku murongo w'8 avuga amagambo meza yo byari byamushobeye ameze nk'uko umeze. Nukuri uyu mwanya nifuje kukubwira ko mu ijuru hari Imana kandi hari n'andi mahirwe. Ndifuza kukubwira ngo ntabwo amahirwe yawe yarangiriye ku rushako rubi. Oya, mu kuboko k'Uwiteka haracyari ubutabazi. Ntabwo ushobora kumenya inzira yawe Imana yanyura, ariko nje kukubwira ngo Imana ifite inzira zirenze 1000. Umwe we yaravuze ngo Imana ifite inzira zirengeje za supanete, ya myenge ya supanete. Nawe harimo iyawe. Imana ifite inzira zikomeye kandi igomba gutabariramo abantu bayo. Iyo nicaye ngatekereza inzira Imana yakoresheje itabara abanyegiputa, ikabakura mu maboko y'umwami witwaga Farawo w'igihangange uteye ubwoba. Ariko ngo Uwiteka arururuka ashyira igitangaza mu nkoni, ngo azana ibimenyetso mu Egiputa, ngo Farawo biramuyobera arabarekura. Ngo ariko amaze kubarekura ati igihugu kirahomba, bari abantu bari bamfitiye byinshi bankorera, ngo arabakurikira. Ngo Abisiraheli bari birukanse, ngo bageze imbere y'inyanja, ngo batangira kwitotomba kuzuye imitima y'abantu muri iyi minsi. Hari abitotombera uburwayi bamazeho igihe, hari abari kwitotombera abana babyaye, hari abari kwitotombera abagabo bashatse, abandi mukitotombera abagore banyu, abandi bakitotombera ubucuruzi butagenda neza. Abantu bitotomba bagatuka na corona. Ese ubundi corona ko atari umuntu, corona ko ari icyorezo, umuntu arinuba hataka gapfuka ko twagiye tunihangana. Kuko umuntu ubundi corona ni icyorezo, ntabwo ari izina ry'umuntu. Umuntu aritotomba agahagarara ku murongo yitotomba ngo ariko tuzajya dukaraba amazi buri munsi koko mwagiye mwihangana. Corona se wayituka irafatika iragaragara wagacwa, wanayituka se wayigira uti? Kwitotomba ni ugupfobya amaboko y'Imana. Umva, tugomba guhagarara dukomeye nk'abafite Imana, tukihangana. Nimba haje gukaraba dukarabe, tujye ku murongo dukarabe n'umutima mwiza, nta n'imbunda turi iruhande. Wibwiriza ukarabe mu mutekano hagati y'umuntu n'undi, tuhashyire metero, tubyishimire, kuko iki si cyo cyago cyonyine duhuye nacyo. Si icyambere, si n'icya kabiri, si n'icya nyuma, ariko nje kukubwira Imana idakangwa na corona. Nje kukubwira Imana nkubwira ngo haracyari andi mahirwe. Uyifata corona ariko ngo uyigerekeho amahirwe yawe yose, ngo wumve ko arangiriye muri corona. Na nyuma ya corona ubuzima buzagira gute? Buzakomeza. Shyira icyizere ku Mana. Ngo baritotomba, abantu bari kwitotomba, abantu bari kwitotombera ibintu byinshi.
witotomba, wikinuba, wibaho nk'abadasenga, wibaho nk'abatazi Imana. Komera kandi ukomeze umutima wawe, ndetse ujye ukomeza n'abandi. Uhihumura bataramenya umwami, uturisha batarakizwa, utanga ihumure. Ugira ihumure kandi ukomere. Ubuzima buzakomeza. Ibyago byagiye bihiga ubuzima bwawe ni byinshi, n'ibigeragezo wagiye uhura nabyo ni byinshi. Ubuzima yakurindiye 94 ko byari byoroshye. Ubusura ashaka kumbwira ngo kuitingitingi aho wabaga byo byari bidakomeye. Ujya muri Kongo ukagenza ibirenge, burya wari worohewe. Ukuramo inkweto ukambara ibirenge ukagendesha ibirenge byarabyimbye, ntabwo byari hatari. Erega buri wese yagiye ahura na corona. Kera dufite amakorona twahuye nayo, ariko nje kukubwira Imana yadutabaye cyagiye ikabavana mu bihugu by'amahanga, aho mwafataga ibiziba mu kabingo ariko mumusigaye mwatetse. Ndashaka kubabwira cyagiye mwambaranaga n'abagore banyu, ariko ubu nyine umugabo arakubitamo costume n'umugore agakubitamo ibubu. Uwiteka yarongera byubaka ibintu, asibanganya n'ibimenyetso wamenya ko mwigeze no amazi adatetse. Wakwibuka ko wigeze we ubu nakamambiri ntiwazijyana no ku cyapa ngo ujye gutega, ntibishoboka. Ariko uribuka ko wagenzaga ibirenge. Ni iki gituma ufata Imana gutabaye icyo gihe ukayitesha agaciro? Harandi mahirwe, wicika intege. Uzi ko abantu bataka nk'abatagira Imana, ngo isengero bazikinze ngo abantu bagiye kugwa. Ese ko bizira sengero bakinze zari sakingwa se? Hari igihe zizakingwa n'inyigisho zacu tuvuga zikingwe. Mbese mwari mubizi? Hari igihe isengero zizakingwa burundu kuko ntabwo zizagumaho. Hari n'igihe abavuga butumwa batazongera kubwiriza, ariko Imana ya Isiraheli ni Imana tudateze gushyingura, ni Imana izahoraho ibihe byose. Niyo nagira ngo nkubwire ngo harandi mahirwe kuri yo. Ngo abantu baritotomba, abantu barinuba, kwitotomba bibabaza Imana. Abantu bararira ngo baburaye, ariko reka mbabwire ntabwo kuburara ari agashya. Natwe twagiye tuburara. Uruburara ariko ntabwo uzapfa. Abantu barimo baritotombera ubuzima, barimo baritotombera ibihe, barimo baritotombera iminsi. Sibyo ko kwitotomba ari indwara mugira niyo muhaze ntimuseka. Ubundi muta ariko ndabemera muri mfura ndabakunda nimukomere cyane. Ubundi iyo yabagaburiye murayishima. Ayiwewe, ubuse kurimo kurira ngo birya ntibikiza neza, igihe wabibonaga ukabona n'ibyo umena utabigaburira abashonje, wigeze ufata ituro ngo ujye kuyishimira ko yaguhaye ibirayi, ahubwo n'abayishimaga wavugaga ngo nabaswe, ngo se umuntu ashima kuko yabonye umuceri. Mwitaka nk'abatagira Imana, nje kubahumuriza mbabwira ngo mu ijuru hari Imana. Ni Imana izi ibihe turimo. Imana idukurikiranira mu gihugu cyo mu ijuru turi mu isi. Ubu Abanyarwanda iratuzi n'abanyamahanga iratuzi. Turabana b'Imana iratugenzura, kandi ntabwo izadusiga, ntabwo izaduta. Mwicika intege, mwikikuraho amaboko. Nta birenze, ntabwo ibintu nta byacitse hari. Muhumure, mukomere. Ntabwo ubuzima bwawe burya bwarangiriye hariya. Yari yarakinguye imipaka izongera ikingura. Nako yagira ngo ukamenye ko ariyo yagukinguriye. Niyo yari yaragukinguriye kujya Dubai, niyo yari yaragukinguriye kujya mu Bushinwa, niyo yari yarakinguye ho Mateusi, niyo yari yaragukinguriye muri Kakozi. Burya yari yegetseho gato kugira ngo umenye ko ari ikingi kanakingura. Numara kubimetiriza nuhumure. Yakinze n'izongera gukingura. Yaguhaye igishoro izagukura mu gihombo. Yaguhaye cyagihe ikakwishyurira ideni izongera yishyura yandi. Yaguhaye kwishyura banke muri bwa buzima izongera iguha ubushobozi bwo kwishyura banke. Ntabwo Imana ikoze isoni, kandi mu bihe bikomeye nk'ibi amaboko y'abantu agenda ananirwa, niho Uwiteka agenda agira gute, niho agenda yiheshereza icyubahiro. Hanyuma ngo Imana ica inzira mu nyanja, ku nyanja icamo inzira. Ngo batangiye kuvuga ngo nibareke twisubire rero ngo mwege hari imva ngo naho barashyingura naho badahamba, barinuba baritotomba. Hanyuma ngo Uwiteka agabanya inyanja mo kabiri.
ese Imana yasatuye inyanja icyayinanira n'iki ku buzima bwawe? Ikinyanja mo kabiri ngo Abisiraheli bambukira humutse, amazi amwe ajya iburyo ayandi ajya ibumoso, nta vumbi nta bunyereri. Hanyuma nagira ngo mubwire ngo barambuka we, ngo maze bageze hakurya Miriyamu atangira guhimbaza, atangira kubyinira Imana, ayishimira ukuntu igabanyije inyanja, ngo maze arishima. Hanyuma ngo ababisha bari babakurikiye ngo bose Uwiteka amazi agira gute, arabarengera. Nje kukubwira ngo ibyago bikuri inyuma Imana ifite ubushobozi bwo kubirengeza, ntuzongere kumenya ko byaje. Kugira ntabwo shaka kongera gutaka, birababaje umuntu utaka kandi anasenga, ntabwo bishoboka, ibyo bintu ntibihura. Ntabwo ibyo bintu bihura. Ngo ipusi yashomeje imbwa amata, hanyuma ngo imbwa rwose maze kunywa iravuga ngo bitajyanye n'ibi, amata nayipusi njye nkwiriye inyama, ibitajyanye n'ibi. Kubona umuheburayo ari gutaka, agataka nk'udasenga, birababaje. Nje kukubwira ngo mu ijuru hari Imana. Ntabwo amahirwe yarangiriye mu kubyara abakobwa gusa. Humura nuhumure n'abahungu Imana izabaguha. Ntabwo amahirwe yawe yarangiriye mu marira n'ibitwenge bijya biza umuntu agaseka. Ntabwo amahirwe yarangiriye mu gucunaguzwa. Nje kukubwira ngo hari Imana ishobora kongera ikagukundisha abanzi bawe. Ntabwo amahirwe yarangiriye hariya. Nje kukubwira ngo hari andi mahirwe Imana yakuzigamiye, kandi ayo mahirwe apfunyitse mu kiganza cy'Uwiteka, nta muntu ushobora kuyakuraho. Ntugasonze ijoro rimwe ngo utake. Nagira ngo nkubwire ngo hari indi myaka imbere y'ibiryo bikurindiriye, uzabura n'umwanya wo kubirya ujya umbaza. Ntabwo amahirwe yawe arangiriye mu gukuburirwa imyambaro. Nje kukubwira ngo hari Imana yambika umuntu agahinduranya, ujya umbaza. Ntabwo amahirwe yawe yarangiriye mu bukode, haracyari andi mahirwe no kubona iyawe byakunda. Ntabwo amahirwe Imana yayaciye. Ntabwo Imana iragucamo umurongo, izagucamo umurongo umunsi yahagurutse ku ntebe y'imbabazi. Amahirwe aracyahari. Wenda uba uri umunyabyaha, hari amahirwe yo kwihana. Wenda uba warataye inzira, hari amahirwe yo kugaruka. Haracyari amahirwe, hari andi mahirwe y'Uwiteka agihari. Nongere nkubwire ngo ibyapfuye kwa mama kuri uyu munyamahirwe witwa Imana biracyahari, n'ibizima. Ibitari gukunda iwawe mu rugo, mu mahirwe y'Imana ni ukuri hari ibintu bigomba gukunda. Kandi ibintu byananiwe n'amashuri wize, aya mahirwe y'Imana afite ubushobozi bwo kubishobora. Ibyananiwe n'icyubahiro ufite bikananirwa inoti utunze, nje kukubwira ngo mu ijuru hari Imana ishobora, hari amahirwe yo mu Mana ashobora kubishyira kuri gahunda. Ibyo wananiwe mu rugo rwawe n'ibyo utashobora, mu mahirwe y'Imana harimo ubushobozi bwo kubishyira kuri gahunda. Ibyananiranye mu bana wabyaye, hari amahirwe ku Mana yo kugira ngo byongere bibone umurongo. Haleluya, haleluya. Hari amahirwe ya kabiri. Hanyuma soza, ndashaka kukubwira amahirwe adakatira abanyonzi. Ikintu nkundira amahirwe y'Imana nuko atarobanura. Ntabwo mu muhirwe y'Imana igiye kuguha akazi kw'akadiplome, ntabwo ikubaza uburambe ufite mu kazi. Ni amahirwe y'Imana, ni amahirwe yayahaye umuremure n'umugufi, ni amahirwe yayahaye umuzungu n'umwirabura, ni amahirwe yayahaye abo mu cyaro no mu mujyi, ni amahirwe Imana igiha abakijijwe n'abadakijijwe, ni amahirwe iha umunyonzi ikayaha n'umumotari, ni amahirwe iha umumotari ikayaha n'uwitwaye muri vigo. Ni amahirwe Imana iha igikara ikayaha n'inzobe. Ni amahirwe Imana iha ababa mu manegeka ikayaha n'ababa mu nzu ziriho towa, ikayaha n'ababa mu bipangu batuye no mu ma etaje. Ni amahirwe atarobanura ku butoni. Ni amahirwe y'abo mu isi yose, ni amahirwe y'Abanyarwanda, ni amahirwe y'Abarundi, ni amahirwe y'Abakongomani, ni amahirwe y'Abatanzaniya, ni ay'Abanyafurika, n'ayo mu bihugu by'Uburayi. Ni amahirwe Imana iha umuntu wese. Aya ni amahirwe agukura mu mubabaro akakujyana mu bitwenge utigeze ubigura.
ni amahirwe akuvana mu mubabaro no mu bwigunge akakujyana mu guseka no mu gukomera. Ni amahirwe Imana igusukaho ukaba umucuruzi kandi utarize, ukaba umushoramari maze ugakakaza abize wowe utarize. Ni amahirwe gukura ku rwego rumwe akakujyana ku rundi. Ni amahirwe atareba ubwenegihugu, ni amahirwe atareba igihagararo, ni amahirwe atareba uburanga, ni amahirwe atarobanura uturere, ni amahirwe atajya mu moko, ni amahirwe atareba isura, ni amahirwe atareba ibiro dupima, ni amahirwe atareba ubwiza, ni amahirwe atagera mu makaritsiye, ni amahirwe y'ahantu hose. Amahirwe ni amahirwe akura umuntu mu rupfu akaba muzima, ni amahirwe akura umuntu muri moruge akongera guhumeka, ni amahirwe atanga abana ku bantu basezerewe, ni amahirwe atanga gukira ku bantu babwiye ko batazakira, ni amahirwe akiza indwara zananiranye, ni amahirwe atanga abahungu n'abakobwa, ni amahirwe ashaka amajyambere agashaka impano, ni amahirwe atanga guhirwa, ni amahirwe y'uyu mwami. Nje kukubwira ngo iyongeremo ibyiringiro, wiyongeremo gukomera, wiyongeremo kwizera. Shitani yigupfubira. Ibuka cya gihe wize bigorana, Imana iritambike gushakira umuterankunga. Ibuka cya gihe uzi ko kaminuza utazayirangiza, Imana irigwatiriza uraheza. Ntabwo Imana ari umuswa ishobora kuguha minerva ikakwima akazi, ntabwo ari ukwibara. Yagukoreye ubukwe kugira ngo ubone abahungu n'abakobwa, igisubizo cya nyuma si muganga ugitanga, ijambo rya nyuma rivuga n'Uwiteka. Kandi utarajya hano hepfo ujye wiremamo icyizere. Si ngombwa kugira amaboko akuri inyuma, si ngombwa kugira abaguhumuriza, si ngombwa kugira abantu bakuri inyuma. Amahirwe y'umwami arihagije. Haleluya, haleluya. Imana ifite amahirwe, wikagirira nabi. Imana irakubwiye ngo ngaho garukira aho ngaho, tuza umutima wawe, ntuzongere kwirwanirira, wibura ibitotsi, icara utuze. Jya mu guma mu rugo izasimburwa na vayo. Humura gukaraba ntimuzabigumana. Uriya mubabaro n'ikibazo turimo birabizashira, wibagirwe ko wabibonye. Kandi Imana yirangije ikibazo n'ibimenyetso byagira bisibanganya, ni ukuri kose ukamera nk'umuntu utarahuye nabyo. Ndakubwiye ngo nukomere. Wivuga ngo banke nzayishyura iki? Hoya. Wivuga ngo minerivare nibafungura baziga. Ariko bo baziga. Maze nanjye mfite kwizera ko baziga. Ubwo wowe ubibura gute? Ni twizera Imana ya Isiraheli. Nici inzira ko zitari. Turindira amahirwe y'uyu mwami. Kandi aya mahirwe tuyagere tuyahagararemo ndetse tuyizere. Ntabwo Imana ishobora kuterera iyo. Imana iri kudutekerezaho, iri kwibaza iti nyuma ya korona bazabaho gute. Imana iteka ryose yicara ikontorora isi, iri kureba uti abana banjye bagiye kuguma mu nzu, yari yarateguye ibizadutunga. Kandi uko niko kuri. Nta muntu inzara yishe, ntimukabeshye. Oya, mwarariye muriho, muranabyibushye. Nge niyo ngeze Nyabugogo nkabona uko musa mbona murya di, murarya. Burase musa nk'abatarya cyangwa ntabwo murabona bicwa n'inzara? Murarya, murakeye, murasa neza, murisiga amavuta akabafata. Nimushimire Uwiteka. Tugiye gusenga. Bwira Imana uti amahirwe yanjye, utimenye ko hari amahirwe. Yibwire ngo kwiheba byari binyuzuye, uti kwirwanirira byari bindiho. Bwira Imana uti ninabuzeho nerekeza. Bwira Imana uti mbabarira kugutakariza icyizere. Bwira Imana uti si ubwa mbere waba unkuye mu gihombo, si ubwa mbere waba wishyuye banke, wagiye unyishyurira ideni ngafata irindi. Bwira Imana uti nagiye nkubona, mu bucuruzi bwanjye nzakubona, utabakiye n'undi nari mfite sawa naranguye, uti n'ubundi nzababona. Bwira Imana ngo si ubwa mbere waba untabaye, utifite ibihamya n'ibimenyetso by'uko uri Uwiteka ugira ubushobozi. Tugiye guhamagara Imana. Ngiye kugusengera.
Imana ya Isiraheli niyongere yubaka umutima wawe, yongereremo ibyiringiro mu banyarwanda, mwongere mugire kwizera no gukomera, mutumbire Imana kuko ifite ubushobozi bwo kudukura mu gihombo. Ikwiye ishobora kukwica iminota 2 ikakuzura mu yindi. Ni Imana ishobora kuguhombya ikagukura mu gihombo, byose irabifite. Ni ukuri kandi nagira ngo nkubwire ngo konte y'Imana ntizwe. Konte y'Imana ntizwe. Ese bakubwiye ko Imana ibikana namwe? Ntibikana namwe. Ayiwe, aha ntibika konte zayo niho ibika imvura, ntabwo muhazi. Aho ibika imvura niho ibika izuba, aho ibika izuba niho ibika ubutabazi. Haleluya! Aha hari ahantu ibika inote, hari ahantu ibika inote. Ngenda hazi ko ihafite. Hari ahantu ibika inoti, usenze uti inoti ubona iguhereje, sifa kwa Mungu. Mana ya Isaka na Yakobo, ikiganza cyawe ni kigari. Uri Imana idatakunzira abo yabyaye, usindagiza abagukomokaho. Haleluya! Abazungu bagukomokaho, n'abirabura niko bimeze. Abakomeye n'abawe, n'aboroshye n'abawe. Abana bawe bafite gutaka no gutakamba kubw'ibyago n'amakuba bibugarije. Buri wese afite intambara amazemo imyaka. Mwami, imitima yabo irahabye kandi guyewe imwuma, kwiherba biruzuye imitima ya benshi, guhangayikira ubuzima. Ariko umaze kubabwira ngo nibatuze, hari andi mahirwe. Wa munyamahirwe we, umwami wa Isiraheli, Imana ikomeye, urambura ikiganza cyawe ku bana bawe bose aho bava bakugera, abantu bose bakwambaza baguhamagara. Urambura igipfusu hazi ibyaremwe, ikigega cyitwa kwigira uragifite. Ubika ahantu abantu batazi, ubika ahantu batareba, aho ubika amazi y'imvura ni naho ubika inoti. Uhabika amadolari, wabika abanyarwanda, ugahabika amarundi, urahabika we, urahabika. Aho ubika izuba niho ubika inoti. Nibashira ubwoba, aho ubika izuba niho ubika inoti. Uko batazi ibigega by'imvura niko batazi ibigega by'inoti. Ndagushimye cyane Mana, ndagushimye kubwira ijambo. Abafite ubwoba bw'ibyo kurya, abafite ubwoba bw'amafaranga, abafite ubwoba bw'ubuzima, ugende ubakoreho bahumurize. Umaze kuvugana nabo ngo nibatuze kuko hari andi mahirwe, kandi ni amahirwe atarobanura ku butoni. Ndasenze Mana, rambura ikiganza cyawe ku batuye isi n'abatuye igihugu cyacu cy'u Rwanda, bahezagirwe nawe, bagirirwe neza n'Imana. Ubamba amahema kuri bo, uduhishe Mwami, udupfunyike ku kinyita, uturinde ibiganza by'ababi. Mwami Yesu, ukomeze urebe ibitegurirwa aho tutareba, urwana urugamba rw'abatuye isi, uturengere, udutabare intwaro zikomeye abadayimoni bakoresha. Mwami, ndabizi ko ufite ubushobozi bwo kuzivunagura. Tubere maso, urebere abanyagihugu, urebere abami, urebere ibikomangoma, turebere kuko uri Uwiteka urindiho, maze uzane ituze mu bantu bawe. Nanjye nzafatanya nabo tugushime. Icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndabashimiye rero cyane, Imana yacu nibaha umugisha. Hanyuma ndabaha nimero nk'uko mwabisabye. Nimero zanjye ni 0788 355 42 668. Amahoro y'Imana akomeza abe muri mwe. Amen.